Reka nkubwire, reka N'ubuzima nkubwire, bwanjye jye nawe. Reka nkubwire, N'ubuzima mu bintu ukinisha, Icara, mu buzima, mu bintu ukinisha, Icara. njyewe reka nkubwire. Cyangwa Yes, Mr. Emi, Bernard, Mr. we. Emi. Makuru y'iminsi, Bernard. Iminsi myinshi musaza, iminsi myinshi kabisa. Umeze neza? Ameze neza cyane birenze uko ubibona. Warabuze, warabuze. Akazi kagiye kaba akazi noneho. Mbega uruganda, mbega uruganda, ngo akazi karakomera. Bajya bavuga ngo u Rwanda ni rutoya, ariko mba mbona babeshya. Ariko waranabyibushye sha, itama ryabaye itama. Wa ruganda ni njye uri Ubwanwa kurukontorora bwaraje, ubu ngubu. birabarafite. Ndarya nkanywa, ewa, meze Kabisa. neza. Ariko nawe umeze neza. Ah, ni Amatuza uko nyine, ni uko. aguterura n'ibyuma, dore n'amatuza yaragiye aragwirirana. Ni ngombwa, umuntu agomba guterura agakora siporo. Amakuru ki se y'iminsi? Amakuru nyine ni ay'iki gihe, ni ay'uburibwe nyine. Ukareba utusa gutya koko, Bernard? Cyane ubu ari uburibwe, ariko Kigali cyiza cya Kigali, umuntu aragenda akararira beterave zonyine, akigendera akamesa agashati, aba yumva Akabura burakeye. Ni Ariko se ntacyo uribwirana? Hano wakwibwira ndabona hazi inda yanjye, njye gushaka n'abandi mazi inda zabo. Njye mfite umukunzi, ariko ukuntu mubona, mbona yitwara neza pe. Witwa nde ubwo? Umukunzi wanjye ushaka kumumenya, wasite bazamukwerekana. Wambwiye ko ushaka gusanga muzi, nkakukama inkuru wa muntu. Umuntu wiya wamumenya ute koko? Ahagana haturuka muri ntara iri byawe byose, amashida yawe biba ari ibintu bidapfa kumvikana, kuko urumva reba igihe gishize. Hacamo igihe kinini. Buriya rero nari nkubeshyeho, urabizi nyine abanyenduga biriya, nanjye nabaye nk'abanyenduga kubera kubana nabo. Aze kutajya kubeshya we. Kigali se si ya Kigali mwana. Kigali rero nayo irasaza, irasaza Kigali. Kigali kubana n'abantu uragenda ugahinduka neza burundu, ugashiduka ubaye nkawe. Rero natinze mu magambo, nanjye mfite umukunzi, ariko njyewe murenzeho. Gute? Njyewe mfite gahunda ifatika, ifatika. Ubu tuvugana iyi saha do nonaha, ubu nonaha niho ndimo njya ngiye. None se njyewe nakubwiye ko nza tugahura, leta nerekeza kumureba nawe. Nawe ugiye kureba umukunzi wawe? Njyewe noneho mfite gahunda muri uku kwezi. Dushime Imana. Reka ngusetse, reka ngutere inkuru. Uzi ko umukunzi wanjye nanjye aturuka mu majyepfo? Aragenda. Yababa we! None se reka mubwiye, noneho twese tuzagenderana, ariko nzabanza ubukwe bwanjye muri uku kwezi. Ngiye gahunda iri. Wowe muri uku kwezi Muri urabikora? uku kwezi ndabikora. Apo ibyaye ndabanza mbinywe, njyewe ntabwo ari muri uku kwezi, njyewe ni imbere gato. Ariko tuzagire rimwe tunahuza abakunzi bacu, dusangirire hamwe. Nta kibazo. Urabona igihe cyari gishize, ni ukuvuga ngo phone yawe sinari nyifite, nawe yanjye ntiwari ukiyifite. Tugiye kuzihana, tujye tuvugana, duhure, abakunzi bacu tubahuze, bamenyane, natwe tumenyane, unsure nanjye ngusure, ku buryo muzajya. Wowe urumva ni ukwezi kubura, urumva aho uzabanza muje no kuntumira, nushaka uzazane na chéri wawe muje no kuntumira, noneho nanjye iwanjye nzamubwira tuze kubasura no mu bukwe. Ni icyuki, ni Ubwo icyota uzi uwanjye? amasimbi, ni mwiza, aranyera, arayaga, ewe data. Uzi uwo mfite? Uzi hano gahunda? Uzi hano ye baba None se uwanjye we ukuntu ameze, ubona bya bizungerezi bifite bene iki kibuno. Njye nibajije impamvu atagiye mu bamisi. Iyo yamamaze ku bamisi, niyo bari gutora bwa mbere. Ariko ubwo reka nkubwire, umunsi nakweretse uwanjye ugasanga uwawe nta kintu. Ahubwo ufite ikibazo kimwe, umukobwa mfite wanjye umubonye wahita uta uwo wawe. None wawe ni inzobe cyangwa ni imibiri yombi, ni Inzobe se igikara? gusa. Afite ikiyobe cyiza, atari cya kindi cy'abandi bisize bya mukorogo. Afite inzobe ukamanuka ku maguru hose n'inzobe, ntabibaragwe ku maguru. Uzi ko abakobwa b'i Kigali nasanze umureba mu maso hasi ugasanga afite ibibaragwe ku maguru. Ugacunga aha do, ahangaha ugira ngo ugira ngo Ariko rero biteye musiraje. Noneho gahunda ihari, reka ndebe amasaha ageze man, nadasanga yacitse. Aha ndabizi, ubwo ndumva umusonye man wawe nakwi, ubwo niwe waraguhamagaye. Uyu mukobwa arankunda, reka mbanze muvugishe numve ibyo avuga. Muvugishe nta kibazo. Karame, karame bi. Chéri, umeze ute? Meze neza hano. Mbese kuri muratinda uri? Nari ndi kuganira n'inshuti yanjye guturuka mu ntara, ntabwo twari duherukanye, ariko nari kumubwira ko hari ngiye kureba chéri wanjye nyine. Aho rero banguka, urimo uraninda, uri kunyicisha izuba. Chéri, ndaje pe. Sawa. Ngaho genda murebe. Tuzaganira ubutaha, ariko tuzapangire umunsi duhure. Nta kibazo, nimero ni ziriya nyine, wowe uzampamagara. Nawe Nimero yanjye ugiye uricaho, nanjye ngiye kureba chéri. Man, enjoy. Reka ngere sawa sawa rero. Sawa sawa. Enjoy. Amakuru y'iminsi ishize? Ni meza. Ese ko wari watinze? Cyane, n'umuhungu w'iwacu. Ariko wagira akakubeshya. Twaherukanaga kera, nuko uzi ko nakubeshya? So nari nzi ko mbeshya pe. Uri umwe ku mubumbe, nuko izina nakubeshya. Yego mama. Bari ibyo ntabwo wambeshya. Iminsi myinshi. Cyane, iminsi yari ibaye myinshi, ariko navuga nti nakubona uyu munsi. Ariko tukabona ari mukumbuye. Muramvugira ibintu, umutima numvaga wenda gucurika. Ntabwo wabyumva. Cyane, nagenda umeze neza. Gute? Nanjye rero niyo mpamvu ugiye kubyihutisha, bya bintu bikava mu nzira batarakunjyana, kuko abasore nabo baba bakanuye amaso, ntabwo baba bari gusa. Wapi, ni ahantu banjyana. Ariko se be, ninjye njyenyine kuko? Cyane, ni wowe tu. Shimira kuri kw'Imana. Ese undi wumva nkubeshya? Mba nibaza icyo nahaye Imana kugira ngo nkunde njyenyine. Nibyo rero. Nibyo. Umeze neza ko mu rugo? Sha, tumeze neza tu, nta kibazo. Ariko muri iyi minsi navugaga nabwira umusaza akanyarukira mu rugo akagira icyo avuga. Ubwo ki? Eee, ngenda kubwira ni urukundo rurimo ruragurumana. Ay, nta kibazo, ubwo uzamubwire nyine tuzabona muzi. Sha, umva ntugihinduka pe. Njye watomboye abandi barabeshya, ni ukuri. Hari rero mfite akanya gatoya, hari ibintu ngiye gukora mu rugo, reka ngende. Akareka nawe. Iminota 2 tumaranye ngo uragiye, ariko wagiye uri gashinga. Sha, ni ukuri pe. Izi ni iki aho bitatabuye? Isaha ni imwe. Isaha ni imwe, mva mana yawe. Hari ikibazo se? Ndimo nsenga Imana gusa izakumva. Nyine ntarebe, ubwo reka ngende, ubwo turavugana. Ese ko wihuta cyashije? Hari utuntu nari ndi gukora mu rugo, ubwo rero urampamagaye bisanzwe ntaturangije. Basi wampaye iminota nk'itanu. 5 ni myinshi. Umwe. Muri mwe ni abanyamukeye. Ngiye kuririmbira nkagukubita. Iyo tutabonana ukaba uri kwihuta gutyo. Njye ntekereje ibintu byinshi. Oya, ntugire ibyo utekereza rwose, nta na kimwe. Ntumve ko rwose ntugire na kimwe utekereza, nta kibazo gihari. Ndagukunda ye narashize nimba munyanze nahita nanapfa. Yego. Iri mu bintu mfite kubera yuko uhari. Uri kunsetsa Ni none. ukuri. Iyo nyikamye ndakurota, mana yanjye. John, umaze kugenda mu nzira ndebye imbere mbona isura yawe. Ni ukuri. Ubwo ariko wari uri kurota, ntabwo ari Uri gusa. itara rimurikira. Ntabwo ari gusa. Uri mwiza rwa Gasabo. Ngaho rero reka ngende basi. Akazishura ndumva nigushaka, ni ukuri. Oya basi, ihangane gato. Ihangane. Shaka ko numva nigushaka. Oya, ihangane, ndaho reka ngende. Narashize. Koko se warashize? Ni ukuri narashize. Uri ko witonze. Se ubonye nitonze? Ntabwo nitonze. Ni Bernard wacu w'iwacu. Mu cyaro se? Nyese aho wari ugivuyeyo? Nje kureba arakaye cyane uyu muhungu. Ntabwo. Twari turi kumwe turi guseka. Ntabyo nzi. Amakuru Bernard. Amakuru se, amakuru y'ibiki? Ese uko twari tumeze ko atari kundeba neza? Wahindura isura wagira ngo ese shobora wagusuriye? Ariko abantu guteye mute? Ariko si yaragiye kureba sheri wamusuriye ku munwa. None se Wibarishwa wibaraguzwa ngo nababajwe n'iki, ngo isura yahindutse, umuntu yitemera hagati mugahurura n'amashoka. Azi kuvuga mu migani bimeze bite? Hanyuma se uwo muri kumwe ni? Ni sheri wanjye. Se nakubwiraga se? Ngo? Uramurebye uranugunika amaso yawe. Sinari nabivuze. Nari nabivuze tuganira hari. Ntumubone uzanugunika. Wawe se aragusuriye basi. Emi, niwe turi kuvugana? Ni swapu yawe? Ni wowe nzi Emi cyane, ntabwo ari wowe. Sinjye, twe turi kumwe mu mwanya. Uvuze ngo iki? Ntabwo Nkugira ngo numvise ngiye icyo uvuze. kureba sheri. Ngo ni sheri wande? Uburabyo bwanjye nzanamutera. Umva nkubwire, ngiye kukubwira ikintu cyumva. Ndacyumva. Ibintu byose birasangirwa, ariko ku mugore wanjye ho nkubwize ukuri, kuri sheri wanjye ho ndakubita ngashwanyaguza n'ubuzima bwanjye bwahagendera. Aho kugira ngo umujyane, nakwemera ukamujyana napfuye cyangwa kwica ngiye nkamujyana n'undi munsi utazanamenyera. Ariko se uri ibiki? Ngo mbize nde? Wakugarurira urumogi uriya amavubi. Ariko Kuki mwitiranya ibintu mana? Ariko Kuki mwitiranya ibintu mana? Mana yisibisha, mana yisibisha. Nta kidasanzwe. Hari ikidasanzwe. Reka mubwire. N'ubuzima bwanjye jye nawe. Reka mubwire. Mu bintu ukinisha, mu buzima, mu bintu ukinisha cyo, reka mubwire. Reka mubwire. They smoke Igbo. God have mercy upon us. They take ndị ahịa. They take ndị ahịa. Yo, chéri barakwishe. Yo, gukunda benshi binkozeho pe.